reka tubasuhuze mwebwe ababanye natwe muri uyu mwanya dushimira imana cyane ko ibashije kuba yatwemerera ko dufata uyu mwanya kugira ngo tubashe kuba twarebera hamwe ijambo ry'imana iki akaba ari ikiganiro cyitwa daniel n'ibyahishuwe si ibyahishwe mukigezwaho na beneso ababwiriza butumwa bwiza bw'ivugurura n'ubugorozi mukaba mushobora kugikurikirana kuri yutube canto yacu ariyo ivugurura n'ubugorozi USA. seyi nanone mukagikurikirana kuri yutube canto mu mbabarire kuri yutube canto ariyo ivugurura n'ubugorozi USA nk'uko twari tumaze kubivuga nanone no kuri fesibuke peji yacu ariyo ivugurura n'ubugorozi USA. tukaba tunejejwe n'uko muri uyu mwanya mwiza tubashije kuba twabana namwe imana ibaha imigisha mu gihe turi buze ku bana nkaba andi mwene so imana iriho angelus. mbere yuko tujya mbere reka tubanze dusenge turagushimye dukunda tugushimiye kugira neza ko bikubanye natwe wemeye ko tugera muri uyu mwanya turi bazima izina na rihabwa icyubahiro si uko turi beza cyangwa se ngo tube dukiranuka ahubwo turi abanyabyaha mu maso yawe ariko uracyakomeje kutwiyegereza no kuduhereza imiburo kugira ngo twiyuzuze nawe ubihimbarizwe ngaho muri kano kanya umwuka wawe wera yiganze mu mitima yacu kandi duhe kumva no kumvira aba ari wowe utwigishiriza hanyuma nitugabane ku byiza biva mu ijambo ryawe ubihimbarizwe ibyo ukunda n'ibyo ushima ari byo bibana natwe tubigusabye ku bwa esu amen reka twongere tubahereze ikaze bene benedata ndetse n'abashiki bacu nshuti namwe bavandimwe nk'uko twari tumaze kubibabwira iki ni ikiganiro kitubwira neza ko daniel n'ibyahishuwe cyangwa se ubutumwa buri mu gitabo cya daniel n'ibyahishuwe y'uko atari ubutumwa bwahishwe ubwo nk'uko twabivuze tukaba turi bene so ababwiriza butumwa bwiza bw'ivugurura n'ubugorozi nanone kugira ngo ibi biganiro bizabagereho no mu gihe kizakurikira bikaba byaba byiza nanone mukoze sabusikurayibe cyangwa se mukabasha kuba mwaforowinga fesibuke peyigi yacu iri kuri fesibuke ariyo ivugurura n'ubugorozi yuweseyi ese igitabo cy'ubuhanuzi bwa daniyeli bwaba ari ubutumwa buhishwe iyo dusomye duhereye ku buhanuzi bwa daniyeli tubona ko yatangiye guhanura nyuma yo kunyura mu bigeragezo tuzavuga aha hanyuma ubwo daniyeli yari amaze kuba umwe mu ba mbere b'abanyabwenge biba buroni umwami yarose inzozi arazibagirwa biba ngombwa ko ategeka ko abanyabwenge abakonikoni ndetse n'abandi bamufasha bakazirotora ariko birabananira kugeza ubwo yategetse ko bose bicwa ubwo ni abanyabwenge ndetse n'abakonikoni bo ndetse n'imiryango yabo ubwo ni ubutumwa bwanditswe mu gitabo cyitwa daniyeli igice cyabo ni icya kabiri umuronko waho ni uwa mbere kugeza ku wa cumi na gatandatu daniyeli na bagenzi be mumbabarire barira byabaye ngombwa ko asaba bagenzi be ko basenga hanyuma imana imuhishurira inzozi umwami yari yarose mu gihe Daniyeli yari aryamye ubusobanuro bw'izo nzozi murabusanga mu gitabo cyitwa Daniyeli igice cyaho ni icya kabiri umuronko waho ni uwa cumi na karindwi kugeza ku muronko wa makumyabiri na kane impamvu nyamukuru yaduteye gufata ibi bitabo bibiri ndetse no kugira ngo tubashe kuba twakwiga ubuhanuzi bukubiye muri ibi bitabo byombi ntabwo ari uko ibindi bitabo bidafite agaciro ahubwo n'ibindi bitabo biragafite ariko abantu benshi bishyizemo ko iyi gitabo cya daniyeli n'igitabo cy'ibyashishuwe ari ibitabo bifatanishijwe ibimenyetso cyangwa se ari ibitabo bifite ubwiru buhambaye ku buryo buri muntu wese atabimenya ariko niyo mpamvu tugiye kureba ngo ese ibyo bitabo byombi ubutumwa buri muri ibyo bitabo byombi ubwo butumwa bwaba ari ubutumwa bw'ubwiru cyangwa se ubutumwa buhishwe daniyeli yagiye ahabwa ubuhanuzi bw'igihe cye bukaba n'ubuhanuzi bwatambutse gato y'igihe cye ndetse n'ubutumwa bwo mu gihe kizaza niyo mpamvu natwe bo muri iki gihe turi kwiga ubuhanuzi bwo muri icyo gihe cya daniyeli ubutumwa bwo mu gihe cye muzabusoma nko muri daniyeli igice cya kane uhereye ku murongo wa mbere kugeza ku wa cumi n'umunani aho daniyeli yereswe mu mbabariri aho umwami yarose inzozi ariko akarota ari igishyitsi kiri buri imburwe imizi yacyo ikagumaho mu mbabariri ari igiti kiri buri imburwe igishyitsi cyacyo kikagumaho ndetse gifashe mu mizi yacyo ubwo buhanuzi bwaje kuba bwasohora ubwo muzasoma mu gitabo cyitwa daniel gice cyaka n'umurongo wa makumyabiri n'umunani aho ari umwami Nebukadinezari byabaye ngombwa yuko ajya kuba mu ishyamba akabana n'inyamaswa ariko nanone ubwo n'ubu ni ubutumwa tuvuzemo muri makeya buzasobanurwa ahantu nanone daniel yahawe ubutumwa bwatambutse nyuma ye ubwo musomye nko muri daniel igice cya karindwi yeretswe inyamaswa enye ubwo izo nyamaswe nye nazo tuzagira ngo tuzasobanure mu gihe kizaza ubwo nabwo ni ubuhanuzi bukwiriye ngo tuzamenye ngo ubwo buhanuzi bwasohoye buti nanone kandi aza guhabwa ubutumwa bwo mu gihe cy'imperuka ubwo muzasoma nko muri daniyeli igice cya cumi na kabiri uhereye ku murongo wa mbere no mu gice cya daniyeli cy'igice cya munani harimo ubutumwa nanone bugenewe abo mu gihe cy'iminsi y'imperuka ubutumwa bwa daniyeli ijambo ry'imana ribitubwira hicye mu gitabo cyitwa ubusobanuro bwa bibiri y'umuzingo n'uwa kane ku rupapuro rw'igihumbi n'ijana na mirongo itandatu na gatandatu handitswe hati The the Light that received Direct from God was given for last days haravuze hati umucyo daniyeli yahawe uvuye ku imana watanzwe ariko by'umwihariko ugenewe iyi minsi y’imperuka. the Visions he saw by the banks of urayi and the idekeri the great rivers of Shinar are now in process of filimenti hano haranditse ngo amayerekwaye yerekewe ubwo yari ku nkombe za urayi akaba ari naho yari ari ahitwa Hidekeru ndetse no ku mugezi ukomeye w'ishinari ibyo byose biri mu nzira yo gusohorwa and all the events told have come to pass ndetse ibyo byose byavuzwe mbere vuba aha bizaba bimaze gusohora ubwo noneho niyo mpamvu tutari buvuge neza yuko ari ubutumwa bw'igihe cyashize gusa ahubwo ibyo yeretswe akabyerekwa ari ku nkombe z'umugezi witwa urayi ibyo yeretswe ari hidekeru n'ibyo yeretswe ariko mugezi ukomeye wishinari ibyo byose biri bugufi gusohora ubu ngubu kandi byatangiye inzira yabyo yo gusohora nkuko ijambo ry'imana ribitubwiye ubwo bikaba bitubwira neza ko ubutumwa bwa daniyeli cyangwa se ubuhanuzi bwa daniyeli nanone ari ubuhanuzi umuntu w'imana wese asabwa kuba yamenya muri iki gihe giheruka ese none n'ibyahishuwe ntibyahishwe iyo dusomye mu ijambo ry'imana mu gitabo cyitwa ibyahishuwe igice cyaho ni icya mbere umuronko waho ni uwa mbere kugeza ku wa gatatu yohana atubwira ati ati ndasoma ibyahishuwe igice cyaho ni icya mbere umuronko waho ni uwa mbere kugeza ku wa gatatu haravuze hati ibyahishuwe na yesu kirisito iby'imana yamuhereye kugira ngo yereke imbataze ibikwiriye kuzabaho vuba agatuma marayika we nawe akabimenyesha ye yohana uhanye ibyo yabonye byose ari ijambo ry'imana no guhamya kwa yesu iri jambo rero igitabo cy'ibyahishuwe tubwiwe neza yuko ari igitabo yesu yahaye marayika kugira na marayika akagihereza yohana ariko nanone umugambi nyamukuru ari ukugira ngo yereke imbataze ibikwiriye kuzabaho vuba agatuma malike we noneho uwo malayika ni wo watumye yohana noneho uwo yohana nawe biba ngombwa yuko iki gitabo cyangwa se ubu butumwa bwari muri iki gitabo bubasha kuba bwatugeraho mu gitabo cyitwa urwibutso n'impeguza rwo kuri tariki mirongo itatu n'imwe z'ukwezi kwa munani mu gihumbi kimwe magana inani mirongo icyenda na karindwi naho handitse neza ko iyo bigeze ku gitabo cy'ibyahishuwe abantu benshi bajya bagifata nk'igitabo cy’ubwiru bakanga kuba bagisoma ku buryo na benshi bafite Bibiliya utababaza imirongo cyangwa se n'ibice runaka biri muri icyo gitabo ntibabashe kuba babimenya ariko iki gitabo kivuga kirya giti have the the idea that book of revelation is a ati benshi bakundwakaje igitekerezo cyo kuvuga yuko igitabo cy'ibyahishuwe and they will not devote time and study to its mysteries they say that they are they say that they are they say that they are, they that they are to keep looking to the glories of salvation and that the mysteries revealed to John on the Isle of are worth of ofu consideration than dani disi noneho hano haranditse ngo bakavuga yuko bakomeza kuba bareba ubwiza bw'agakiza ariko nanone amayobera yagaragarijwe yohana ku kirwe cy'ipatimusi yuko yadafite agaciro hako gakiza baba bakeneye abantu benshi igitabo cy'ibyahishuwe bagica amazi mu nsengero nyinshi amatsinda menshi y'abiga bibiriya nta bantu benshi bajya bashishikarira kwiga ubuhanuzi bwa bw'ibyahishuwe ndetse na daniyeli ariko abantu benshi bajya bavuga yuko ari ubuhanuzi budafite agaciro ariko bibiriya bikatubwira neza ko yesu yabiduhereye ngo kuvuga ibyahishuwe kugira ngo tumenye ibizabaho muri iki gihe cyacu ni irihe huriro ry'ubutumwa bw'umuhanuzi daniyeri ndetse n'ubuhanuzi bw'ibyaha bwa mbere bwose bwakomotse ku mpana iyo usomye muri daniyeri igice cya kabiri murongo wa cumi n'icyenda daniyeri ubwo yari amaze guhabwa ubwo buhanu ubusobanuro bw'iby'umwami yari yarose ntabwo yishimye ngo ashima ubwenge bwe ahubwo yashimye imana kuko ariyo yari imubashishije ntabwo yari uhawe bitewe n'amashuri yize ahubwo yageze nyuma ashima imana mu gitabo cy'ibyashisho gice cya mbere umurongo waho ni uwa mbere n'uwa kabiri naho tumaze kubona yuko yesu yahaye ubutumwa marayika marayika nawe akabuhereza ayo hantu ubwo na Yohana nawe ntabwo yicaye ngo bituruke aho ngaho gusa ahubwo nawe yabuhawe na malayika ntabwo bwari ubushyanutsi bw'ubuhanga bwe ngo amenye ngo kuba yasobanura no kwandika ibintu by'ubwiru oya ahubwo ni ubutumwa bwatanzwe n'imana ikindi buvuga ibibi bizabaho ndetse bukavuga n'ibyiza iyo buvuga ibibi bizabaho ndetse bukavuga n'ibyiza buba butandukanye n'aya magambo ari mu gitabo cyitwa urwandiko rwa mbere rwa batesalonike mu gitabo ba mbere igice cyaho ni icya gatanu umuronko waho ni uwa gatatu abantu b'imana abantu benshi ntabwo bajya bamenya akaga kariho ku bijyaniranye n'ubuhanuzi bw'ibyiza gusa aho umuntu ajya ahanurirwa ngo inzu yawe ubungubu noneho igiye kuba etaje umurima wawe akarima wahingaga ko gukara ubu ugiye kugira amatarasi utagira n'inkoko ubu ugiye kuzagira ibikuyu mbese abantu basigaye bakunze ubutumwa bw'ibyiza gusa ariko noneho ubutumwa bwaturutse ku imana bitewe n'uko ijambo ry'imana ritubwira yuko budasohora nk'uko umuntu ashaka ahubwo ujya busohora nk'uko imana ishaka no mu gihe imana yashatse ubu butumwa bwomba ari ubutumwa bwa daniyeli n'ubutumwa bw'ibyashishwe burimo ibintu bibiri burimo ibyiza bizagenda biba ku bantu b'imana n'uko byabaye ku bantu b'imana bukabamo n'ibibi ubwo ari ibizaba no ku bantu b'imana bazarenganywa bwaho ni mu byashishwe no muri daniyeli mu byahishuwe na none abatazemererwa kugura no kugurisha ibyo nabyo birimo abazakwa abazakwibyaba bazahigwa ibyo birimo ibyago birindwi bizagwa ibyo nabyo birimo noneho ubwo abantu b'imana bakwiriye kwita kuri ubu butumwa ndetse n'ibyo ngibyo bigomba kuranga ko ari ubutumwa bwavuye ku mpamvu mu gitabo cyitwa urwandiko rwa mbere rw'abatesanone k'igice cya gatanu wa gatatu haranditse ngo ubwo bazaba bavuga bati ni amahoro nta kibi kiriho nibwo kurimbuka kuzabatungura nk'uko ibise bitungura umugore utwite kandi ntibazabasha kubikira na hato ubwo bazaba bavuga bati ni amahoro nta kibi kiriho nibwo kurimbuka kuzabatungura nk'uko ibise bitungura umugore utwite ntibazabasha kubikira na hato ubwo iyo abantu bakomeje guhanga amaso ubutumwa bwiza gusa bitewe n'uko ari ubutumwa bakunze ubwo ntabwo aba ari ubutumwa twavuga ngo buba buvuye ku mpana iteka bitewe n'uko iyo bivu iyo buvuye ku mana ntabwo imana yakubeshya ngo ireke kuko ubwira akagufite ahubwira akakumenyesha kugira ngo ubashe no kuba wagahunga noneho ubutumwa bwa Daniyeli ni buvuga ibibi bizabaho ndetse bukavuga n’ibyisi iyo dusomye mu gitabo cyitwa gutegeka kwa kabiri igice cyaho ni icya cumi na gatatu umuronko waho ni uwa mbere n’uwa gatatu gutegeka kwa kabiri igice cyaho ni icya cumi na gatatu umuronko waho wa mbere kugeza ku wa gatatu bibiri tubwira neza ko haravuga hati muri imwe nihabone umuhanuzi cyangwa umuronsi akakubwira ikimenyetso cyangwa igitangaza icyo kimenyetso cyangwa icyo gitangaza kigasohora icyo yakubwiye agira ati duhindukirire izindi mana izo tutigeze kumenya tuzikorere ntuzemere amagambo y'uwo muhanuzi cyangwa uwo muronsi kuko uwiteka imana yanyu izaba ibageregeza kugira ngo imenye yuko mukundisha uwiteka imana yanyu imitima yanyu yose n'ubugingo bwanyu aha hatubwira neza ko igihe abahanuzi baje ariko bakaba bari kuvuga yuko amategeko y'imana yavuyeho bavuga yuko abantu bacumura nta kibazo ibyo bibahindura abahanuzi b'ibinyoma nubwo ibyo baba bari guhanura byaba byababisohora noneho rero iri jambo ubwo ko tuzagenda tureba mu buhanuzi bwa daniyeli no mu buhanuzi bw'ibyahishuwe cyangwa se byahishuriwe Yohana aba bantu bombi bababazwaga n'ibyaha byakorwaga ndetse muzajya no gusoma kuri daniyeli we nk'ukuntu tuzabibona yabaye ngombwa yuko yatura n'ibyaha by'ubwoko bw'iwabo ntabwo yabihaye agaciro gake avuge yuko amategeko yavuyeho amategeko yishwoya ahubwo kuri we itegeko ryari rifite agaciro iyo musomye nanone mu gitabo cyitwa urwandiko rwa mbere rwa petero, mu gitabo cyitwa urwandiko rwa mbere rwa petero turahasoma naho amagambo akomeye igice cyaho ni icya mbere umuronko waho ni uwa cumi naho hatubwira hatya hati haravuze hati abahanuzi bahanuye ibyo ako gakiza barondora n'ibyo ubuntu mwarimu ugiye kuzahabwa babishimikiriye barondoraga igihe icyo ari cyo n'ibimenyetso byacyo byerekanwaga n'umwuka wa kirisito wari muri bo agahamya imibabaro ya kirisito itari yaba n'ubwiza bw'uburyo bwinshi bwari bugiye kuyiheruka kandi bahishurirwa yuko batabyiyerekewe ahubwo ko ari mwe babyerekewe ibyo none mumaze kubibwirwa n'ababwirije ubutumwa bwiza babwirijwe n'umwuka wera woherejwe ava mu ijoro kandi by'abamarayika ibya bamara babigirira amatsiko nabo ubwabo bashaka kubirunguruka aha abahanuzi b'imana bagiye bahabwa ubutumwa ubwo butumwa bakabuhabwa inshuro nyinshi atari ku bwabo ahubwo nanone ari ku bwacu twebwe abo mu minsi y'imperuka mu gitabo cyitwa urwandiko rwa kabiri rwa petero igice cyaho ni icya mbere umurongo waho ni uwa cumi n'icyenda naho ndahasoma aya magambo akomeye avuga ati rwa kabiri rwa petero igice cyaho ni icya mbere ku waho ni uwa cumi n'icyenda naho hakatubwira h'aryati nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera kandi muzaba mukozeze neza nimuryitaho kuko rimeze nk'itabaza rimurikira hacu umwijima rigakesha ijoro rikagezaho inyenyeri yo mu ruturuturu izabandurira mu mitima yanyu ariko mubanze kumenya yuko ari nta buhanuzi bwo mu byanditswe bubasha gusobanurwa uko umuntu wese yishakiye kuko ari nta buhanuzi bwazanywe n'ubushake bw'umuntu ahubwo abantu b'imana bavugaga ibyavaga ku mwana bashorewe n'umwuka wera icyo ijambo ry'imana ritubwiye ntabwo umuntu ajya asobanura ubuhanuzi uko ashaka ntabwo ari ihame rya urujira ku buryo umuntu ari bugende ngo twize dutya nuko bibe bimeze bityo ahubwo umuntu ajya n'iyo umuntu ajya kubusobanura no kubusobanukirwa aba ari byiza ngo uyu muntu nawe we abashe kuba yakwiyambaza imana abashe kuba yakwiyambaza imana noneho ntabwo ubuhanuzi bujya buza bushingiye ku byifuzo by'abantu abantu bazifuza amaterambere ariko ubuhanuzi ntibujya gusohora mu gihe cyagenwe habeho ibyorezo n'intambara abantu bazifuza amahoro haba amahane haba insanganyo muri rubanda habe n'intambara mu bihugu ubwo rero ubuhanuzi ntabwo bujya busohora nk'uko umuntu ashaka abantu bazifuza ubukungu habeho ibihombo nuko noneho ubuhanuzi bwa daniyeli n'ubuhanuzi bw'ibyahishuwe dushingiye ku magambo y'imana tubona neza ko ubu buhanuzi ndetse n'aba bahanuriwe babiri ubwo bahawe ubuhanuzi bari bashorewe n'umwuka wera w'imana akaba ari iby'agaciro rero kwiga ubu buhanuzi bwombi ese ni iyihe migisha yasezeranywe kubwo gusoma ubwo buhanuzi ndetse no gusoma bibiliya ese iyo umuntu asoma ubuhanuzi ndetse akanasoma bibiliya niyihe migisha yasezeranywe bwa mbere uyu muntu abana n'abamarayika ku bakunda gusoma igitabo cyitwa intekerezo n'iby'umwuka bihagaze neza umuzingo waho ni uwa mbere ku rupapuro n'urwa mirongo icyenda na kabiri mu cyongereza atubwira neza yuko abamarayika b'imana bajya baza bakaba bakegera hafi y'umuntu ukunda gusoma no gucukumbura noneho icya kabiri ni urubuga rwo gukora ubushakashatsi butagira iherezo iyo umuntu asoma ibyanditswe byera atari ugusomanga rw'ivutu ahubwo akomeza gusoma kugira ngo yunguke agenda arushaho kunguka ahora mu rubuga rwo kugira ubushakashatsi ahura urubuga rwe rutajya rugira iherezo ibyo nanone byanditse mu gitabo cy'intekerezo n'ibyunguka bihagaze neza ku rupapuro runo rwa mirongo icyenda na kabiri ishyira mirongo icyenda na gatatu ubwo uyu muntu azamenya amateka yabayeho amenya ukuyi uko ingoma nyinshi zagiye zikomera uko zahangutse uko abantu b'imana babayeho amahame y'abagengaga uko uburezi bwagendaga bukorwa wa kaga k'abareze nabi iyo umuntu akunda gusoma aba ari ku rubuga rwo gukora ubushakashatsi butagira iherezo mu gusoma ibyanditswe byera ibyanditswe ndetse no gusoma ijambo ry'imana by'ubwabyo iri jambo ridufasha kunesha ibigeregezo iyo umuntu asoma ijambo ry'imana bimufasha kunesha ibigeragezo noneho ikindi kandi na none rikadufasha kudatembanwa n'inyigisho z’ibinyoma ubwo hari inyigisho nyinshi zibaho rukingo rwaje urwo ngurwo ni ikimenyetso cy'inyamaswa ese iyi ni inyigisho y'ibinyoma cyangwa n'inyigisho y’ukuri ubwo nimba ari ikimenyetso cy'inyamaswa ijambo ry'imana ryo rivuga yuko iki ikimenyetso cy'inyamaswa ari iki ikimenyetso cy'imana cyo kizaba ikihe rero noneho ubwo umuntu w'imana azayoborwa na Bibiliya ntabwo azayoborwa n'imyumvire y'abantu ntazayoborwa n'imyumvire y'abahanga ahubwo iki ijambo ry'imana ryavuze nicyo kizamuyobora ikindi bidufasha kwagura ubwenge iyo umuntu akunda gusoma agira ubwenge noneho by'umwihariko iyo asoma ijambo ry'imana agira ubwenge kuko burya usoma ubuca kuragera nyuma agasa nabwo usoma iby'ubujiji cyangwa se n'iby'imico mibi yagera nyuma agasa nabyo ariko noneho iyo umuntu asoma ijambo ry'imana yunguka ubwenge uzabisome no mu gitabo cyitwa imigani igice cyaho ni icya kane nanone kandi rikomeza umuntu mu bigeragezo ubwo iyo umuntu akunda gusoma ijambo ry'imana arakomera mu bigeragezo abona benshi bageze mu bigeragezo biruta ibye akabona uko babikomeye mbese namwe musomeyeho igice cya kabiri yewe yagize ikibazo cyo guhomba amatungo ye yose n'abakozi be n'abana be umugore yari asigaranye nawe nawe asigara batumvikana neza umubiri yari afite aho yavuze ati umubiri we ngo warashashagiranaga none hasigara none na wo wararwaye yirirwa yicaye mu ivu noneho ariko ukuye umuntu w'imana yabashije kuba yashikama ibi nabyo bizaba icyigisho kizakomeza benshi noneho usoma ijambo ry'imana rimukomeza mu bigeragezo ikindi umenya igihe cyashize ukamenya n'igihe tugezemo ukamenya n'igihe gisigaye ijambo ry'imana ritubwira yuko ari itara ubwo ribasha kuba ryakumurikira ukamenya iyo uvuye ukamenya iyo werekeye ikindi iyo bigeze ku buhanuzi ubuhanuzi bukubera isaha ukamenya ngo burya iki cyari igihe cy'igitondo tugeze ku gihe cy'amanywa noneho ubu naho bugorobye ubwo noneho ijambo ry'imana naryo ribasha kudufasha muri ibyo gusa ukwiriye kumenya ko mu gihe uzaba uri gusoma bizabanza kugorana ariko uko uzagenda urushaho kubikora ariko bizagenda birushaho kukuryohera mu gitabo cyitwa ubutumwa ku basore ku rupapuro rwa magana abiri mirongo irindwi na rimwe ku rupapuro rwa magana abiri mirongo irindwi na gatatu no ku rupapuro rwa magana abiri mirongo irindwi na kane tuhasoma aya magambo hano haranditse ngo Take your Bible and begin to study with a fresh interest the sacred record of the Old and New Testament. Atimufate bibiliya yazanyu mutangire zera ziriho ubutumwa bwa kera ndetse The oftener and more diligently you study the Bible, atukuzaru rushaho gusoma bibiliya ndetse ukuza the more beautiful will it appear ni kwiza rushaho ko kugaragarira mu bwiza bwayo and the less relish you will have for light reading ndetse ni ko urushaho gutakaza uko wayisomaga mu buryo bworoheje cyangwa se uko wanezezwaga no kuyisoma mu buryo bworoheje bind this precious volume to your heart ati ni muhambire uyu muzingo w'agahebuzo ku mitima yanyu iti wi biti yu e furendi endi gayidi ati “Izababera inshuti kandi bibabere n'umuyobozi bibiri izakubera inshuti ikubere n'umuyobora cyangwa se umuyobozi nanone aha haranditse ngo ni mu gitabo cyitwa gosipo worukazi ku rupapuro rwaho ni urw'ijana na gatandatu hatubwira neza yuko Humun hukuvatari is a science. Tavashakuayatangu gitwas or gukwata kuiga vividich. Haranditzengo. Look of the knowledge in the sciences is not an excuse for any great of Bible study. Kumun hadafitumeni bugama somoya science. Tavgovigumbakumuveru gitwas or gukwata kuiga vividia. For the words of inspiration are so plain. dade onurayini mayi andasitani de kuko amagambo yahumetswe n'imana yumvikana mu buryo bwuzuye ku buryo n'utariza ashobora kuba yayumva nanone mu gitabo cyitwa kugana yesu ku rupapuro rwaho ni urwa mirongo n'icyenda naho haranditse ngo bible was not written only for the scholar alone bibiliya ntabwo yandikiwe abize gusa On the contrary, it was designed for the common people. Ahu gikichiranya nivyo viviria ya shirikwehaba na sansu. Abugo na abugo muguwe gurugo kui banya singo mungango vuzi chongeza singo mungango vuzi jehuburay singo mungango vuzi jiji itiratim. Ahugo yuru munhusansu oshavara The great truth necessary for salvation are made clear as a known day. ukuri gukomeye gukenewe kw'agakiza kwagaragajwe nk'amanywa y’ihangu and none were mistaken and the rules their way except those were for their own judgment instead of the plainly revealed will of god hano haranditse ngo kubwibyo nta bantu bazakora ikosa ndetse ngo bave mu nzira yabo kereka abantu bajya bajya bemera kuyoborwa n'imitima yabo aho kugira ngo bayoborwe n'ijambo ryumvikana rigaragara ry'imana ubwo abo ni bo bantu bazayoba noneho bibiriya nanone mbere y'ukwisoma ugomba kumenya ibi mu gitabo cyitwa eee kugana yesu ku rupapuro rwaho ni urwa mirongo icyenda na rimwe naho ngo neva shuwe de bayibo bi sitade weda rupureyare bibiriya ntabwo yagombaga gusomwa bibiriya ntigombwa gusomwa mbere yuko umuntu asenga cyangwa se hatabayeho gusenga before opening its pages we should ask for the the enlightenment of Holy Spirit mbere yuko umuntu afungura impapuro zayo tugomba gusaba kumurikirwa n'umwuka wera and it will be given kandi uwo mwuka wera azatangwa mu gitabo nanone none cyitwa ubutumwa ku basore na none naho haranditse ngo take eee tekiyo bayibu andi bigine tu sitari wivu eshi interesite atifata Bibiliya yawe utangire kuyiga ufite umwete mwiza turi kumva ko aya magambo twayasomye nk'uko uzagenda urushaho kuyiga niko izagenda irushaho kugusobanukira reka guhera none marayika kuri twe avuga ati nk'ukuntu daniyeli yabwiwe muri daniyeli igice cya cumi umurongo waho ni uwa cumi na kabiri haranditse ngo ahera karambwira ati witinya daniyeli kuko uhereye ku munsi watangiriyeho gushishikarira gusobanukirwa no kwicisha bugufi imbere y'imana yawe amagambo yawe yarumviswe kandi niyo anzanye uhereye ku munsi watangiriyeho gushishikarira gusobanukirwa ndetse ukanatangira kwicisha bugufi imbere y'imana yawe amagambo yawe yarumviswe kandi ayo magambo niyo anzanye ibi byaba ari umugisha kuri nge ndetse no kuri wowe birakwiriye ngo muri uyu mwanya mwiza imana ibashe kuba yadufasha ijambo ry'imana natwe marike aze abe hafi yacu dukeneye kwiga ubuhanuzi bwa daniyeli n'ibyaha dukeneye kwiga ubuhanuzi buri muri ibyo bitabo byombi dukeneye kwiga bibiliya kuko bizadufasha muri byinshi reka guhera none dutangire kugira umwete mwiza wo kwiga ndetse no kuyoborwa n’Imana Imana ibiduhere ubuntu ku bwa yesu